Namakuru atugeraho akomeye cyane yemeza neza ko igisirikare cya leta ya Kongo cyongeye gutungurwa ku buryo bukomeye cyane mu mihanda ituruka za Rubaya. Ibitero bikomeye cyane bikomeje kugenda biba aho mama 23 yamaze gutwika ibimodoka by'intambara. Ibimodoka byarimo abasirikare bakomeye b'igisirikare cya leta ya Kongo ndetse bari bacungiye umutekano ukomeye cyane, ndetse bari bafite za kajugujugu zigera kuri 2 mu kirere zisa naho ziri gukontorora ko nta drone y'igisirikare cya mama 23 ishobora kuza kuba yabagabaho igitero. Cyari igisirikare cya leta ya Kongo FARDC mu mbaraga z'umurengera ziza gusunika ngo bari bakuramo 23 muri ibirombe ndetse n'ibice bya Rubaya muri rusange. Kwibutsa neza ko ibice bya Rubaya ari ibice by'ingenzi ku buryo bukomeye cyane berizwamo amabuye y'agaciro, birimo amasantre akomeye cyane. Kwibutsa neza ko ari naho biciye Lieutenant Colonel Wiringoma ubwo yaraswaga na drone y'igisirikare cya leta ya Kongo. Ibi bice kandi bikunda kugaragaramo bamwe mu bayobozi ba mama 23 ndetse hari n'abacumbitse hafi. Kwibutsa ko na Joseph Kabila afite ama guest house akomeye cyane. Ku munsi w'ejo yongeye kuraswaho nanone kandi yongeye kuraswaho na drone, hagaragaye umuriro mu gice kimwe cy'ama guest house. Bivugwa neza ko abacumbitsemo abashyitsi ndetse n'abandi benshi basura ibi bice ku buryo bisa nkaho ibi bice byamaze kugenda y'ibisibaniro. Kuri ubu ngubu mama 23 icyari kibyimbira kimennye imaze gutwika ku buryo bukomeye cyane ibimodoka by'intambara by'iki gisirikare cya leta ya Kongo nkuko amakuru ari kugenda bigaragaza, ndetse bamwe mu basirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo amakuru aremeza neza ko bamaze kugenda bahasiga ubuzima. Ni inkuru iteye agahinda ku ruhande rw'igisirikare cya leta ya Kongo, aho tuvugana ubu ngubu batezwe ikimeze nk'ambushi ku buryo bukomeye cyane nyuma yuko bari bamaze kwimakaza umutekano wo mu kirere, dore ko bumvaga neza ko ku ruhande rwo ku butaka imbaraga bakoresheje ari umurengera ntawe ushobora kubahagarika. Ibi ntabwo byigeze bibakundira ngo bibahire, kuko abasirikare benshi cyane b'iki gisirikare cya mama 23 bari bamaze gutega ikimeze nk'imitego, amabombe muri uyu muhanda werekeza mu bice bya Rubaya. Mu by'ukuri ni ibimodoka by'intambara ndi bukubwira uko byaturikijwe amoko yabyo, harimo ibirasakure bya BM ndetse n'izindi modoka karabutaka. Amambulansi bari bitwaje mu gihe baba bahuye n'isanganya, ibi byose byamaze gukongoka. Ariko nanone ndakubwira neza ko ubwo hakurya nyine ku butaka bw'u Burundi, nyene cyubahiro General Evariste Ndayishimiye yakomeje kugenda agaragaza ibimenyetso by'uko hari abagerageza kumuhitana muri iyi leta ye. Uyu mugabo mu magambo yongeye kuvuga yavuze neza ko atazihanganira na rimwe abatagendera mu mujyo we, ndetse yongera kuvuga ijambo benshi bafashe nkaho ari ijambo ry'ubwishongozi. Uyu mugabo atarakwiye kuvuga mu gihe ari gutegura amatora y'umukuru w'igihugu agomba kuba vuba mu minsi iri imbere, ndetse ibintu bisa naho bishobora kutazamworohera. Yavuze neza ko ubu ngubu uyu munsi uwumva adashoboye gufitinga muri filozofiya babo mu nzego za gisirikare n'abandi bayobozi, ngo yakabaye yegura ibintu bafashe nkaho ari ukuza gufata iki gihugu cy'u Burundi akakigira akarima ke. Ibintu ntabwo byoroshye, reka nkubwire ibyiza inkuru ndetse n'ibitero bikomeye cyane bya Rubaya n'abayobozi ba Kongo babiguyemo. Ibi kandi uraza gusobanukirwa impamvu nyirizina Tshisekedi yakomeje kohereza abasirikare muri ibi bice yanze kuryama wenda atarabona uko yakigarurira ibi bice bya Rubaya. Ibi kandi ndabigusobanura n'ibiri kubera hano za Masisi. Ni inkuru zigaragaza ko igisirikare cya leta ya Kongo gikomeje kugenda gisunika gipushinga ibishoboka byose ngo kibe cyakigarurira ibice bya Rubaya. Tshisekedi yijeje abazungu barimo ababirigi ndetse n'abandi, ndetse benshi bemeza neza ko harimo n'abanyamerika muri rusange. Aba bose Tshisekedi yagiye abizeza amabuye y'agaciro, nyamara igihe yagiye ababwira ngo azabazana akabereka aya mabuye ndetse n'aho bagomba kuyacukura, bakazana amakampani yabo bagakorana, maze ngo nawe bakamuha abasirikare n'intwaro ndetse n'ibikoresho by'ubutasi bikomeye cyane. Nyamara ibi yabikoze yirengagije neza ko ibyo ari kwizeza aba bazungu bisa nkaho atabifite mu ntoki. Ibi byari bifitwe na mama 23 kuko niyo ikontorora Rubaya. Iki rero nicyo cyatumye Tshisekedi ajya ku gitutu gikomeye cyane cyo kugira ngo arebe ko ataza gusebera mu maso yabo yagiye imbere yikomanga mu gatuza ndetse arata inkovu z'imiringa yerekana ibyo adafite. Kuri ubu ngubu rero aba yamaze guseba ku buryo bukomeye cyane, kohereza imbaraga z'umurengera za gisirikare muri ibi bice. Benshi bari bazi neza ko Tshisekedi ashobora kuza kubikora nk'uko ari kubikora, ndetse agakoresha n'izi drone ndetse n'akajugujugu z'intambara akaba yakigarurira ibice bya Rubaya. Nyamara ntibyamworoheye kuko ubwo yabigerageje ibimodoka byinshi by'intambara bya BM24 combat tanka nini zirasakure, imbunda nini n'intoya, abasirikare mu matsinda atandukanye, abakomando ndetse na special force, aba bose bari bamaze kugezwa ku mirongo y'imbere ku rugamba. Cyari igitero wabonaga neza ko gikoranye imbaraga z'umurengera ndetse
ndetse no mu kirere hari kajugujugu zigera kuri 2 ariko iyi M23 ntigeze ibitinya na gatoya, ntigeze ikangwa no kubihagarika. Ubu tuvugana ibi bitero byasaga naho bifite imbaraga zikanganya ariko byaburijwemo kuko abasirikare ba M23 babiteze imitego ikomeye cyane muri uyu muhanda werekeza Rubaya, ndetse bivugwa neza ko hahise habera ibitendo bikomeye cyane kugeza kuri ubu ngubu. Ibi bimodoka benshi bemeza neza ko byamaze gutwikwa, ndetse ibintu bisa naho bitari bworohera iki gisirikare cya leta ya Kongo bitewe n'abasirikare bahaguye, ndetse n'ibikoresho bumvaga neza ko bije gukora itandukaniro ku mirongo y'imbere ku rugamba bikaza kurangira bibaye imfabusa. N'amakuru yaragaragaza neza ko igisirikare cya leta ya Kongo cyari cyamaje kugaragaza urwego rudasanzwe rwo gutegura ndetse no kwihutisha uru rugamba, ariko ntabwo ariko byabagendekeye kuko M23 yongeye kubitambika ndetse ibakubita haditanka ndetse nta mbabazi. Izi drone ntago zigeze zitanga umusaruro uretse kuzenguruka bikarangira zirashe mu baturage bari hafi ya Rubaya, hafi n'isoko neza ndetse aho benshi bemeza neza ko aba basirikare ba leta ya Kongo bongeye gukora amakosa yo kurasa mu bice bituyemwe abaturage by'amahanga akomeje kugenda yamagana, ndetse na M23 igasohora amatangazo yerekana neza ko Tshisekedi n'ingabo ze bari gukora ibyaha by'intambara. Ubu tuvugana reka twambuke nanone tujya hakurya ku butaka bw'u Burundi gatoya, aho generali nyene cyubahiro Evariste Ndayishimiye akomeje gusa n'uwicariye intebe ishyushye ku magambo akomeje kugenda atangaza. Uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi akomeje kuvuga amagambo yerekana neza ko nta numwe yizeye mu bayoborana iki gihugu cy'u Burundi by'umwihariko inzego za gisirikare, aho uyu mugabo yagaragaye avuga neza ko udafitinga muri filozofiye cyangwa se uwumva atajyana nawe n'ibitekerezo bye yakabaye yegura hakiri kare. Ibintu benshi bafashe nko gufata Burundi akabugira karema ke, nyamara yirengagije neza ko ari kwitegura kwiyamamaza nanone nk'umukuru w'igihugu. Ibintu benshi bavuga neza ko ari kwishyira mu ntambwe 18. Jugujugu z'intambara zongeye kurasa mu bice birimo abaturage ndetse n'ibice bisanzwe bicumbikamo abashyitsi cyangwa se abameze nka ba mukerarugendo bagenderera ibi bice. Ubu tuvugana Tshisekedi yongeye kwica abazungu, ibintu byamukomeranye ku rugamba. Ntabwo ari gufatwa nk'uri mu ntambara, ahubwo ari gufatwa nk'uri gukorwa ibyaha by'intambara. Ibi ndabikubwira. Turajya no muri Kivu y'Amajyepfo, kubwire mu nkengero za Uvira, Mikenke ndetse n'ibice bya Minembwe akomeje kumvikana ibiturika biremereye cyane, aho igisirikare cya leta ya Kongo gikomeje kugaragaza umuhate ndetse kugira ngo kibe cyakigarurira ibice bya Minembwe, ariko byagoranye. Hakomeje kuvuga amasasu menshi cyane, aho n'ingabo z'abarundi zakomeje kugaragara muri ibi bice. Ni inkuru zisobanura byinshi cyane umutekano, politiki ndetse na diplomasi mu karere k'ibiyaga bigari. Ubu turi kwibanda ku butaka bwa leta ya Kongo. Ni ibintu bigaragaza ko urugamba aho rugeze hatoroshye, aho igisirikare cya leta ya Kongo gikomeje kugenda gitungurwa ku buryo bukomeye cyane. Ubwo twagiye za Rubaya habereye ibitendo karahabutaka, aho M23 yongeye gufata abawazareno ndetse n'ingabo za leta ya Kongo bari baje kugaba ibitero ku birombe bya zahabu ndetse na za diama koruta biherereye hariya neza Rubaya, ahazwi nyine nko muri quartier y'ibirombe. Ahangaha hasanzwe hafitwe na M23. ngira ngo ibi birombe byavugishije benshi kugeza ubwo Tshisekedi nawe ubwe yagiye ajya mu nama zitandukanye ndetse akagenda atanga ibi birombe nk'ahantu azahaba azamuha abasirikare ndetse n'intwaro, nyamara akabitanga atari ubifite mu maboko ye kuko bifitwe n'ingabo za M23. Imbaraga z'umurengera uyu mugabo yongeye gukoresha kugira ngo Alliance Fleuve Congo M23 ize kuba yava muri ibi birombe maze abone uko amurika ibi ku banyamahanga ngo bamuhe intwaro ndetse n'abasirikare baza kumufasha urugamba. Ibi ntabwo byamukundiye kuko ibitero ari gukora byaje kuba imfabusa nyuma y'uko M23 yaje guhongera uburinzi ndetse ikaza kurindira kure apana guhagarara muri ibi birombe, maze akaba ariho intambara ibera. Amakampani y'abashinwa niyo ari gucukura muri ibi birombe akorana na M23, mu gihe abawazarendo bakomeza kuza kuhagaba ibitero bakomeje guhura n'uruva gusenya. Abawazarendo n'ingabo za leta ya Kongo barimo baratungurwa ku buryo bwo ku rwego rwo hejuru, dore ko byamaze kugaragara neza ko abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo bari kwifashisha drone ndetse n'izindi ndege z'intambara za kajugujugu bakaza kumisha ibisasu muri ibi bice. Aha rero M23 niyo yamaze gutangira umwitangirizwa. Abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo bakumiriwe kure ndetse hafatiwe benshi cyane. Haje kugaragara na wazarendo zicaye neza, isoni n'ikimwaro ari byinshi cyane bigaragara neza ko bafatiwe kuri uru rugamba. Ni inkundura ikomeye cyane yo kwiga
kwigarurira ibi bice ariko byakomeje kugenda bibagora nk'uko amakuru abigaragaza, aho benshi bemeza neza ko izi ngabo za leta ya Kongo uretse kwemera ibyo zisabwa kwigarurira ibi bice hatabaye izindi imbaraga z'umurengera z'amahanga bigoye. Ubu tuvugana abasirikare ba leta ya Kongo bongeye gukora ibyaha bikomeye cyane byo kurasa mu baturage. Ibi byabaye nyuma y'umujinya ukomeye cyane nyuma yo kunanirwa kwamburamo 23 ibi bice ndetse kugira ngo ibe yahava maze baze gusigara bahakontorora. Ibintu ntabwo bikomeje korohera muri Kivu y'Amajyaruguru, hakomeje kugenda hagaragara ibitendo bikomeye cyane ku mirongo y'imbere ku rugamba. Nanone kandi hakomeje kuvugwa amakuru akomeye cyane muri Kivu y'Amajyepfo. Ubwo rero mvuga Kivu y'Amajyepfo urajya wumva ibi bice byegereye u Burundi ndetse n'ibice bishyira ku Rwanda mu burengerazuba hafi na za Bugarama. Ni kuvuga ngo ni muri Kivu y'Amajyepfo nyine za Uvira n'inzira zaho uturuka hano za Bukavu yerekeza Kamanyoru ukomeza hirya za Sange. Aha rero niho tugiye kwimurira inkuru zacu zemeza neza ko imirwano ikomeye cyane yabereye muri iki gice, ariko kandi hafi n'umujyi wa Uvira mu bice bya Poezero ndetse na Mikenke. Abasirikare b'Abarundi bongeye guhangana na 23 ku rugamba, biza kurangira 23 bagaritse nk'uko bitangazwa. Amakuru avuga neza ko twirwanaho ndetse na 23 bakomeje kugenda bakora ibitendo bikomeye cyane ku mirongo y'imbere ku rugamba, aho babashije guhagarika izi ngabo za leta ya Kongo zari zakomeje kubataka ndetse zibamereye nabi muri ibi bice nk'uko amakuru abigaragara. Induru zakomeje kuvuga, abasirikare benshi cyane mu gisirikare cya leta ya Kongo bakomeje kugaragaza neza ko imbaraga ziri gukoreshwa 23 na twirwaneho ngo ari imbaraga z'umurengera, mu gihe ibi bice bigaragaramo ingabo za leta ya Kongo n'Abarundi basa naho bacitse intege. Icyorezo cya Ebola gikomeje kuvuza ubuhuha muri izi ngabo, benshi bemeza neza ko gutsindwa urugamba bisa naho bifite ishingiro, ariko benshi banemeza neza ko n'ubundi batigeze barutsinda mu gihe iki cyorezo cyari kitaragaragara kuri ubutaka bwa Kongo. Induru zirimo ziravuga, ibisasu biremereye cyane bikomeje kugenda byumvikana mu nkengero z'umujyi wa Uvira, aho twirwaneho ikomeje guhangana ku buryo butoroshye. Izi ngabo z'abanyamurenge zikomeje kugerageza kuba zashyiraho amabariyeri akomeye ndetse n'ibirindiro bibuza izi ngabo za Wazalendo, Abarundi ndetse na FARDC kwinjira mu bice bya Minembwe. Benshi bemeza neza ko bisa naho bigoye, ariko bari kugaragaza ibimenyetso byemeza neza ko FARDC ikomeje kugenda ikora ibingibi mu gihe 23 yarekuye bimwe mu bice. Benshi biyumvishaga neza ko urugamba rusa naho rugeze kuri finali, ahubwo bisa nkaho urugamba rwagiye rwakomera, ndetse no ku ruhande rw'igisirikare cya leta ya Kongo urugamba rukomeza kugenda rubakomerera. Ibintu ntago byoroshye ku mirongo y'imbere ku rugamba. Leta y'u Burundi yamaze kujya mu kimeze nkaho ari darirema ku buryo bukomeye cyane nyuma yo gutungurwa. N'abakomando bivugwa neza ko bazanywe ku butaka bw'u Burundi, ariko bazanwa mu buryo bw'ibanga rikomeye cyane, aho bamanukiye mu bice bitari mu mujyi kugira ngo baze kuba bakora operasiyo bari bajemo. Bivugwa neza ko bagombaga kwinjirira 23 muri iyi misozi kugira ngo babashe kuba batungura umwe mu bayobozi b'uyu mutwe wa 23 bari bamaze kumenya amakuru ko ari muri ibi bice. Izi operasiyo zirasanzwe zirakorwa na 23 ikizikora, ikagaba ibitero ku bayobozi batandukanye b'igisirikare cya leta ya Kongo n'Abarundi. Ibi kandi Abarundi nabo bari babikoze. Igitunguye benshi cyane nuko bahuye n'uruva gusenya. Ni kajugujugu ntoya y'intambara yajemo aba bakomando b'u Burundi, bivugwa neza ko ari 8. Ubundi busanzwe ntabwo bisanzwe ko bagenda ari 8, baba basanzwe bagenda ari 4, ndetse bivugwa neza ko bari bamaze gucibwamo amatsinda 2. Muri aba 4 bivugwa neza ko muri 4 haba harimo ushinzwe gukora operasiyo buri imbere ushobora kurasa uwari wese, hakaza ushinzwe kuba yaza kwifashisha imiti ndetse n'ibindi agafasha bagenzi be mu gihe haba hagize ugira ikibazo, ndetse n'abandi 2 basigaye bakaza kwifashishwa mu bijyanye no kuyobora bagenzi babo, ariko nabo bari agitingi ku buryo baba bashobora kurasa igihe icyo ari cyo cyose. Ndetse muri aba 2 kandi haba harimo ugenda agerageza gukavaringa bagenzi be kugira ngo hatagira uza kubaturuka inyuma, ndetse yari amatsinda 2, buri tsinda ririmo abasirikare b'abakomando 4 nk'uko byari byapanzwe. 23 yaje kubimenya isa naho bitinze, ikajugujugu ntoya yamaze kubageza hafi neza n'umupaka w'u Burundi n'igihugu cya Kongo. Babahungu bari bamaze kwambuka neza ku bikoresho bya gikomando, udushoka, ibiziriko, inkota n'ibindi bikomeye cyane, n'imbunda ziganjemo intoya nk'uko bigaragara. Uretse umwari ufite imbunda isa naho yisumbuyeho ya AK47
yagombaga wenda kurasa kure mu gihe bibaye ngombwa, ariko ubundi baba bitwaje ibikoresho birwana muri duweri. Aba bakomando rero ndakubwira neza ko aba bamaze kuba abitaba Imana, ndetse inkuru ikaza kugenda iba mbi cyane ku Burundi. Biravugwa neza ko bamwe bapfuye, umwe akaza gufatwa mpiri, ndetse ko hasubiyeyo umwe nk'uko inkuru zitarabyemeza. Hari abavuga neza ko babiri aribo barokotse, abandi bakavuga umwe, abandi bakavuga neza ko umwe ariwe wafashwe, ndetse abandi bose bapfuye. Ibi byose birakomeza kugenda bigarukwaho, ariko ndagira ngo nkubwire neza ko M23 yitwaye neza muri iyi operasiyo. Ni ukuvuga ko ari operasiyo ebyiri zakubitanye. Operasiyo y'ingabo z'u Burundi, bundi bivugwa neza ko u Burundi benshi batari bazi ko bufite abakomando bashobora gukora iyi operasiyo, nubwo yitambitswe mu kijyanye n'uko M23 yamenye amakuru, nubwo yamenye nayitinze, kuko amakuru yayamenye habura igihe gitoya ngo aba bakomando babe bayigeramo ndetse batangire kugenda bakora operasiyo yabo nk'uko bari bayizanye bayiteguye. M23 rero yahanganye nabo nta mbunda zisakuza, igipfunsi ku gipfunsi, icyuma ku cyuma, agashoka ku kandi, unigishijwe ikiziriko. Ndetse murabizi ibikoresho bya gikomando ahangaha nibyo byakoze, byaje kurangira ariko na M23 nk'uko bitangazwa ihatakarije umwe, abarundi bahatakarije abatandatu nk'uko amakuru amwe abivuga, andi akavuga ko hapfuye 4, abandi bakaba bakomeretse, undi agafatwa mpiri. M23 yakomerekesheje umwe bikabije, ndetse undi ahasiga ubuzima, ariko operasiyo yagejeje ku ntego, ndetse operasiyo y'abarundi yo yaje gufiringa itaragira ku ntego. Ibi rero nibyo benshi bakomeje kuvuga neza ko iki gisirikare cya AFC M23 kiri maso, ndetse gikomeje kugenda gihangana. N'amakuru yagaragaza neza ko igitero gikomeye cyane cy'ingabo z'u Burundi cyari cyamaze kwemezwa, ndetse cyahawe umugisha, cyakuranywe imbaraga n'ubwenge budasanzwe, ariko intare za Sarambwe zibashije kuba zigenda zikiburizamo. Ni inkuru igezweho. Nanone biravugwa neza ko iyi nkuru ikimara kumenyekana hakurya Igitega na Bujumbura, igikuba cyabaye nk'igicika. Aba bakomando gutakaza itsinda ry'abakomando nk'aba ni ibintu biba bitewe ubwoba, ndetse biba ari igihombo gikomeye cyane mu gisirikare. Abakomando ntabari benshi, ndetse bajya muri ibi bikorwa bimeze nk'aho ari ibikorwa biri special nk'uko bitangazwa. Abakomando kandi b'u Burundi ntabwo bari baje mu buryo busanzwe, ndetse cyagaragaje agaciro ndetse n'imbaraga aba basirikare bari bahaye iyi operasiyo, ariko biza kurangira itagenze neza nk'uko babyifuzaga. Kugeza kuri M23 ikomeje kuba ibona amakuru mbere, ndetse ikaza kugenda ikurura ikimeze nk'aho ari cyo cyose kiri gupangwa n'ingabo za leta ndetse n'abarundi. Ibi byose benshi babihuza n'ubutasi bukomeye, ariko nanone bigashimangirwa nuko abarwanyi baba M23 bagiye bafata abo mu gisirikare cya Kongo ndetse n'abarundi, ariyo bakomeza kugenda batanga amakuru yifashishwa n'ubu butasi bwa M23 kugira ngo bukomeze kugenda bukurura izi nkuru ziba ziza cyane cyane zituruka ku bitero biri gupangwa. Kivu y'Amajyepfo nkubwire ibikomeje kuhabera. Abasirikare 3 b'abarundi bafashwe mpiri nyuma yuko bivuzwe neza ko bari barimo batembera mu bice by'inkengero za Purene, bakomeza kugenda bareba ibice M23 yarekuye, ndetse aho batanafite ibirindiro byinshi kugeza ubu. Aba rero bivugwa neza ko baje kwisanga baguye mu gaco k'abasore, bivugwa neza ko bashobora kuba ari abasore babarizwa mu biriya bice. Benshi bemeza neza ko ari abasirikare ba M23 ariko batambaye imyenda ya gisirikare, bahita babafata. Ibintu bivugwa neza ko aba bari banafite n'intwaro babasha kurasana, ariko abasirikare 3 b'abarundi bafashwe mpiri. Ibyo benshi bavuga neza ko nabyo ari inkuru zatunguranye mu biriya bice bya Plaine de Ruzizi. Ni ibintu bikomeye cyane ku butaka bw'u Burundi. Amatora y'umukuru w'igihugu umwaka utaha yamaze kugenda azamo kidobya, ibintu birakomeye. Ni izi nkuru ngiye kukuganirira. Ni ibintu bikomeye cyane rero byemeza neza ko abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC bongeye kuba bategura ibitero bikomeye cyane kandi bakabikora bakanabigeraho. Abasirikare benshi cyane b'igisirikare cya leta ya Kongo bagabye ibitero mu birindiro by'ingabo za M23 by'umwihariko igice kirindirwamo ibi birombe bya Rubaya bisanzwe bizwimo kubamo amabuye y'agaciro ya koruta kurusha mu kindi gihugu icyo cyose ku isi. Aya mabuye y'agaciro ya koruta rero yacukurwaga muri ibi bice
nk'uko n'ubundi bigikomeje, aho amakampani y'Abashinwa ari yakorana na 23 mu gucukura no gutunganya amabuye. Rero igisirikare cya leta ya Kongo cyongeye kuhagaba ibitero bikomeye cyane bigamije kuhambura 23, ibintu bisa nkaho byateye ubwoba benshi barebaga ibingibi. Banavuga neza ko ibi bitero bitari bigamije ahubwo kujya hano mu bice biri gucukurwamo amabuye y'agaciro, ahubwo target yari hari ya Rubaya neza mu isantere no mu bice bitandukanye bituyemo abaturage. Aha niho havuye izi drone zarashe mu bice abaturage barizwamo. Kugeza ubu amakuru akagaragaza neza ko abaturage barashwe, benshi bapfuye, ndetse harashwe ikizwi nka guest house. Ni inzu nini bivugwa neza ko ari za Joseph Kabila wahoze utegeka igihugu cya Kongo. Izi nzu kandi zikaba zakira abashyitsi, harimo abazungu ndetse n'abandi ba mukerarugendo basura ibi bice, ndetse nk'uko bigaragara ni ibice bikungahaye, haba hari abantu benshi ndetse batandukanye baza gukora ubushakashatsi, baza kugira ibindi bitandukanye. Aba bose abenshi bifashisha izi nzu za Joseph Kabila, bivugwa neza ko ari ama guest house yaraherereye mu abira bice. Yamishweho urufaya rw'amasasu n'izi drone z'igisirikare cya leta ya Kongo. Abazungu bamwe bari muri izi nzu, bivugwa neza ko harimo abapfuye. Hagaragaye umuriro mwinshi cyane, aha benshi baremeza neza ko ibi ari ibyaha bikomeye cyane. Amashusho magufi yakomeje gusirikira ku mbuga nkoranyambaga n'amafoto yerekana ibi bitero bikomeye cyane. Abantu benshi bakomeje kuvuga neza ko ingabo za leta ya Kongo zirimo zirakora amakosa akomeye cyane mu buryo bukomeye. Ibi rero benshi barakomeje kugenda babishimangira, bavuga neza ko intambara aho igeze, igisirikare cya leta ya Kongo kirimo kirakora amakosa akomeye cyane ku mirongo y'imbere ku rugamba kugeza kuri ubu ngubu. Ndetse benshi bakavuga neza ko Tshisekedi n'izi ngabo ze bari bakwiye gufatirwa ibihano bitandukanye, nuko ubu ngubu bamwe bari kubigaragaza nkaho ari ibitero byo kwirwanaho, ndetse bisa nkaho ari ibitero bisanzwe byo ku rugamba, mu gihe ibice barashemo mu by'ukuri nta birindiro by'ingabo ho bahanganye zari zihari. Biro teza ikibazo gikomeye cyane. Aba bazungu n'abashyitsi basuye Kongo bamaze kwicwa, abaturage bo byabayeze kuba akamenyero. Ibi rero byatumye imiryango ishinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu yongera guhamagara Tshisekedi. Kuri ubu barasobanura byinshi cyane, ni ibintu bikomeye cyane. Ariko reka dute tunyura no kuri aka gakuru kavuga neza ko abasirikare b'Abarundi bagera kuri 3 bafatiwe muri Plaine de Ruzizi, bafashwe nabo bita ko ari intasi za 23 zari zinafite intwara ariko zitambaye imyenda ya gisirikare, zatunguranye muri ibice zikaza kubacakira. Ibyo benshi bemeza neza ko 23 ngo ifite ubutasi bukomeye cyane muri ibi bice. Ibintu ntabwo byoroshye cyane. Nanone ikipe y'igihugu ya leta ya Kongo, ikipe ya football, bivugwa neza ko nyuma y'uko abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo bagaragayemo Ebola ku rwego rwo hejuru, ni ikipe y'igihugu cya Kongo bashobora kutitabira igikombe cy'isi kizabera mu bihugu bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Canada, ndetse aho bivugwa neza ko abangaba bamaze kugaragaramo icyorezo cya Ebola nabo, maze bikazatuma bashobora kutitabira. Ndetse ibi nabyo birakomeza kugenda bigira aho bihurira na politiki, aho benshi bavuga neza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikomeje gutangira gutsikamira Tshisekedi mu buryo burindire gite. ko 23 yamaze kwinjirira ku buryo bukomeye cyane abayobozi b'iki gisirikare cya leta ya Kongo. Ibi ndabikubwira uraza kumva ibimenyetso bindi biri kugaragaza ko hari abandi basirikare bakomeye cyane mu gisirikare cya leta ya Kongo bagomba gupfa bitarenze amasaha ari imbere. Ibimenyetso biri kugenda bigaragaza operation ndetse nuko 23 iri gutegura ibi bitero ndetse igerageza kwirwanaho kuri drone zikomeye cyane z'iki gisirikare cya leta zikomeje kugenda zirasaho umunsi ku munsi. Nanone ndakujyana muri Kivu y'Amajyepfo ubwo twageze mu bice bya Mikenke, Minembwe ndetse hafi aho n'umujyi wa Uvira. Ahangaha harumvikana ibiturika biremereye cyane, ariko benshi bemeza neza ko ari ingabo zatwirwaneho ziri kumwe na 23 bari guhangana n'ibitero bikomeye cyane by'ingabo z'Abarundi. Kuri ubu amakuru aremeza neza ko abasirikare b'u Burundi bamaze kugwa muri iyi mirwano atari benshi cyane ugereranyije nuko byari bisanzwe. Basa n'abari kugerageza kwihagararaho nubwo kubohoza ibice batwe ku munsi wo kuwa kabiri bisa nkaho byabagoye nyuma yuko batakaje ibice bitandukanye. Igitero cyabatunguye cyane kiza gutuma basiga ibirindiro birukanka amasigamana. Induru ziravuga, amasasu ni menshi cyane hariya, benshi bari kuhagwa. Ndakubwira nanone iby'imirwano iri kubera mwabira bicaho ingabo z'Abarundi zongeye kugaragara mu bitero bikomeye cyane mu birometero 2 gusa uturutse Poezero. Ni inkuru zisobanura byinshi cyane ndi bukubwire no ku butaka bw'u Burundi biri kuhavugwa muri Leta Majoro. Ese
perezida w'igihugu cy'u Burundi amerewe ute ko umwuka utari mwiza, igitutu gikomeye cyane, ni igitutu cy'ikibi byose ni muri aya makuru. Ni inkuru zigezweho rero zisobanura byinshi cyane ku bijyanye n'ibitero n'imirwano ikomeye cyane iri kubera muri Kivu y'Amajyaruguru mu bice bya Rubaya neza akomeje kumvikana imirwano. Mbere y'imirwano habanje kumvikana drone z'igisirikare cya leta ya Kongo zikomeje kugenda zirasa mu bice bitandukanye, ibice birimo abaturage ndetse n'ahandi. Biza kurangira M23 ikomeje guhangana n'izi ngabo, ariko kandi M23 yateguye operasiyo ikomeye cyane yo kurasa generali uyu ni Obedi Ngabo, uyu kandi akaba umwe mu bakomeye cyane bakoranaga na Wazalendo mu kuziha amabwiriza ndetse n'ibikoresho nk'uko amakuru abitangaza. Obedi Mugabo Makuba, uyu ni generali mu gisirikare cya leta ya Kongo, uyu yamaze kwicwa arashwe amasasu agera kuri 6, aho yarashwe na AFC M23 mu mirwano ikomeye cyane yabereye Rubaya neza mu birometero bitagira no muri 2. Bivugwa neza ko ari kilometero kirengaho gato uturutse ku birombe by'amabuye y'agaciro ya Korutari ya za Rubaya. Benshi bemeza neza ko iyi mirwano yose iri kuba isa naho igamije ko igisirikare cya leta ya Kongo cyakongera kwisubiza ibi birombe ndetse amabuye y'agaciro ya Rubaya bakongera kuba bayafata ndetse bakayagira ayabo. Ibi rero bisa naho bigoranye bitewe nuko ibi bice bya Rubaya M23 nibyo ikoreramo kandi nibyo ikuramo byose yifashisha. Habereye imirwano karabutaka ahaje kugwa uyu mugabo ukomeye cyane muri izi ngabo za leta ya Kongo. Uyu mugabo akimara gupfa habaye ikimeze nkaho ari ubwira kabiri ku ngabo za leta ya Kongo, aho benshi bemeza neza ko uyu mugabo yari umwe mu bafatiye runini Wazalendo, ndetse nk'uko byagaragaye iki gisirikare cya leta ya Kongo cyongeye kumera nkaho gicitse intege, ibyaje gutuma izi Wazalendo ndetse n'aba basirikare basubira inyuma muri iyi nkundura yari ikomeye cyane yo kwerekeza ku birombe by'amabuye y'agaciro hariya za Rubaya. Uyu mugabo kandi bivugwa neza ko n'umwe mu bapfuye nabi kuko abamurashe barasaga naho bamwegereye, bamurashe amasasu menshi cyane mu mutwe, ibintu byagaragaye ko atarafite ubwirinzi bukomeye cyane kuko abamurinda bagaragaje intege nkeya nyuma yuko amasasu yabaye menshi cyane, baza kugenda nabo basubira inyuma, ari nako M23 bacanaho umuriro, cyari igitutu gikomeye cyane. Biza kurangira uyu mugabo nyine ahitabiye Imana. Ibintu ntabwo byigeze bimworohera na gatoya nk'uko benshi cyane bakomeza kugenda ababivuga. Nanone hagaragaye ibimenyetso byinshi cyane bigaragaza neza ko M23 kugeza ubu hakiri gututumba undi mwuka mubi. Bivugwa neza ko hari igitero cyateguwe gishobora kuzenguruka ibice birimo ibirindiro by'izi ngabo, nk'uko bimwe babivuga ko M23 ishobora kuza kongera gutungurana ikarasa kuri izi ngabo mu buryo bushobora kuza gutuma bongera gutakaza abandi bayobozi. Ni ibintu biri kubera muri Kivu y'Amajyaruguru hariya hafi n'ibirombe by'amabuye y'agaciro. Igisirikare cya leta ya Kongo cyatakarije abakomeye cyane kugeza kuri ubu ngubu, harimo n'uyu generali ukomeye cyane Obedi Mugabo Makuba, kandi akaba n'umwe mu bakoranaga hafi na Wazalendo, ndetse ibi bisa naho byabaciye intege. Nanone ndakubwira neza ko hari kuvuga inkuru zikomeye cyane z'imirwano yiri kwerekeza mu bice bya Poezero, aho igisirikare cyatwirwaneho Amadu afatikanyije n'abasirikare bakeya M23 bari mwabira bice bakomeje kugenda bagerageza guhangana ku buryo bukomeye cyane. Abasirikare bibaza ngo barahangana n'iki? Barahangana n'ibitero bikomeye cyane, aho izi ngabo za leta y'u Burundi umugambi wo kujya kurasa ku ngabo n'abaturage bari Minembwe bisa nkaho bawukomeje. Ibi rero ntabwo byaboroheye. Imirwano yakomeje kuba yagaragaje neza ko kwirwaneho iri guhagarara neza mu birindiro, nubwo abarundi nabo basaga n'abariye karungu bitandukanye n'iminsi itambutse, ariko bisa nkaho batabashije kwisubiza ibice bambuwe ndetse ibice bakomeje kugenda batakaza nyuma yuko byagiye bivugwa neza ko twirwaneho yagabye igitero gikomeye cya drone ku ngabo z'ingabo nyine ku birindiro by'ingabo z'abarundi ifatikanyije na M23, ibyatumye abarundi bava mu birindiro byabo bagahunga kugeza na n'iyi saha. Ibintu ntabwo byoroheye izi ngabo z'u Burundi. Nanone hakurya i Bujumbura haravugwa umwuka mubi mu basirikare bakuru bayoboye iki gihugu, by'umwihariko na perezida w'igihugu cy'u Burundi arashinjwa ibyaha byinshi cyane, ariko arashinjwa atari ukuvuga ko ari mu nkiko, ahubwo abo bayoborana baramushinja gukora amakosa ajyanye n'imyanzuro ikomeye afata atabagishije inama, kandi byinshi akabikora mu nyungu ze. Ibyo benshi bemeza neza ko uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi General Evariste Ndayishimiye kugeza kuri ubu asa n'uwicariye intebe ishyushye.
23 yasaga niyariye karungu ndetse yasaga niyisize insenda ku rwego rukomeye cyane. Igisirikare cya 23 cyongeye kuba kiba nkaho cyari y'Amavubi n'ukuri benshi bavuga neza ko intare za Sarambwe zarakajwe n'umusirikare wa 23 wishwe mu bitero bikomeye cyane. Aho igisirikare cya leta ya Kongo cyongeye gutungura 23 muri Plene biza kurangira iki gitero kigwemwe umusirikare w'intare za Sarambwe ndetse abandi babiri barakomereka. Ibi rero byarakaje aba basore b'intare za Sarambwe barimo barahorera mugenzi wabo umwe, ariko abazendo bamaze gupfa barenga 30. Ibi biraza kuba bigenda bite ko 23 isa naho itari kubabarira izi wazareno ndetse n'ingabo za leta ya Kongo. Ababibonye baremeza neza ko igisirikare cya 23 cyari gifite umuvuduko udasanzwe bijombo, ndetse biza kurangira uyu muvuduko utanze ikintu gikomeye cyane, aho basaga n'abari kurimbura izi wazarendo zari zifite n'intwaro bivugwa neza ko harimo iziremereye, ariko biza kurangira izi ntwaro ziba impfabusa wazarendo zishyira ku rutugu zirirukanka, ndetse biza kurangira bitabaye ibyo kuzishyira ku rutugu gusa bazirambika hasi birukanka amasigamana. 23 rero kuza kwitera umugongo ushaka kuyihunga niho buri buhurire n'ibibazo bikomeye cyane. Yabacanyeho umuriro bikomeye cyane, baratatana abandi barashwiragira, bamaze gushyira intwaro hasi abaturage bo ubwabo batangira kubacakira, dore ko bari batangiye kwirukankira mu baturage. Umuturage kubona wazarendo idafite intwaro ndetse bisa nkaho 23 iri hafi aho ahita afata izi wazarendo, ndetse bisa nkaho zari zamaze kuba zigira igihunga gikomeye cyane. Benshi mu baturage bavuga neza ko babishimye cyane, ndetse bakagaragaza neza ko 23 umuhate ifite utazaba ubusa. Nigiye benshi cyane bavuga neza ko 23 umujinya ifite bayiciye umwe mu basirikare, bivugwa neza ko ari n'abatoya ndetse badafite ipeti rye ryose, uretse ko ari umusirikare usanzwe. Benshi bakavuga neza ko uyu mujinya ari umurandurazuzi, bisa nkaho 23 yari isanzwe irwaye izi wazarendo. Ni ibitero bikomeye cyane biri kubera muri grupome ya Bijombo, ariko benshi bakavuga neza ko n'ubundi izi wazarendo arizo zikozeho nyuma y'uko ibitero bikomeye cyane by'ingabo za Kongo ndetse n'ingabo z'abarundi byatunguye 23 muri Plene, bikaza kuba byakiciye umusirikare wa 23 umwe, aricyo cyatumye 23 irya karungu, maze izo wazarendo zikaza kumera nk'iziyahuyeho, iza kuzereka neza ko nta mikino na mitoya ihari kugeza ubu. Abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo barashinjwa kuba batereranye wazarendo muri uru rugamba, ariko ibi ntacyo bivuze kuko izi wazarendo n'ubundi nizo zari zateguye igitero, ndetse bivugwa neza ko zari zabikoze mu rwego rwo kuvuga neza ko zigiye kongera gutungura FC 23 muri iki gice cya Bijombo. Ariko se byari kugenda bite iyo 23 yongera gutungurwa ko basanze iri maso, maze biza kurangira ibirukankanye ndetse benshi basiga ubuzima. Mubare w'abazarendo baguye muri ibice bivugwa neza ko abarenga 30 imirambo yabo yabonetse, abandi batorongeye baheze mu baturage, ariko bivugwa neza ko abaturage bitewe n'uburyo bakorana na FC 23 bamaze kugenda babatanga ndetse nabo bagafatwa ari bazima. Ibintu benshi cyane bavuga neza ko iki gitero kitazibagirana kuri wazarendo kuko zabaye nk'iziyahuye, ndetse 23 benshi bibaza uko yari y'Amavubi kuri uru rwego. Iki gisirikare kandi cya 23 gikomeje kwa advancinga mu bice bitandukanye cyerekeza aho ingabo za leta ya Kongo n'abarundi bakomeje kugenda bifashisha berekeza mu bice bya Pwezero kugira ngo babone uko barekura amakompura za Minembwe. Ibi kandi 23 yongeye gusohora itangazo nk'uko benshi babivuga ryerekana neza ko ingabo z'u Burundi ziri gukora ubwicanyi bukomeye cyane, n'ubwicanyi buri gukorerwa wazarendo, ubwicanyi buri gukorerwa aba basirikare bari ku butaka bwa Kongo, by'umwihariko abo muri Twirwaneho basigaye bagerageza guhangana n'ibi bitero, ariko bikaza kurangira ingabo z'abarundi ziri kuza kurasa abaturage zibasanze ku butaka bw'iwabo. Ibi kandi bishobora kuza kugira ingaruka n'ibibazo bikomeye cyane kuri leta ya Gitega cyangwa se ya Bujumbura, nk'uko benshi cyane bakomeje kugenda babitangaza. FDNB ingabo z'u Burundi ziraza gushyirirwaho ibihano bikomeye cyane nyuma yo kwisanga muri iyi ntambara ikomeye cyane ku butaka bwa Kongo, aho zisa naho zateye igihugu cy'abandi nk'uko biri kugenda bigaragara. Ingabo z'abarundi kandi zigaragara mu bikorwa ziri kumwe n'ingabo za leta ya Kongo, ni ibikorwa biteye isoni akenshi byagiye biziranga, aho benshi bavuga neza ko izi ngabo za leta ya Kongo ndetse n'abarundi zikwiye gushyirwaho sanction cyangwa se n'ibihano bikomeye cyane bitewe n'uko zitagiye zubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu, ndetse zagiye zigaragara zikorera iyicarubozo bamwe mu baturage ngo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda muri bice. Bamwe barashinjwa gukorana na 23, abandi bagashinjwa kuba
abatasi n'ibyitso. Ibintu benshi cyane bavuga neza ko bibashyira ku nkeke bitagituma bagaragara mu ruhame nk'uko bisanzwe. Aba kandi bikavugwa neza ko igihe amahanga akomeje kugenda areba mama 23 uburyo yakongera kugarura amahoro mu bindi bice byisumbuye ibyo yafashe, nibyo bikomeje kugenda bishyira Tshisekedi ku gitutu ndetse bikamushyira ku bwoba bukomeye cyane. Abarwanyi b'igisirikare cya FC 23 bakomeje kugaragaza uruhande rwo kuba bagerageza gucunga umutekano w'abaturage, by'umwihariko mu bice bitandukanye bakomeje kugaragaramo nk'uko amakuru abigaragaza. Iki gisirikare cya leta ya Kongo kandi gikomeje kugenda kigerageza kwirwanaho, ariko ntabwo biri kugikundira kuko abasirikare ba Kongo basa naho bamaze gucika intege, basa naho bamaze kuba bagaragaza neza ko nta mbaraga bagifite zo guhangana kuri uru rugamba nk'uko amakuru abigaragaza. Ibitero bitandukanye bikomeje kugenda bigaragara, ariko mama 23 nayo ikagenda igerageza kubiburizamo nk'uko amakuru abigaragaza. Iki gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kandi cyo gikomeje kugaragaza ko kitazigera gicika intege, nubwo bamwe muri bo bakomeje kugenda babagambanira, bikaza guhama 23 amahirwe yo gukomeza kwa divansinga ikubita itababarira mu bice bitandukanye hakomeje kugenda humvikana imiborogo y'izi ngabo. Ngubu aho abasirikare b'igisirikare cy'u Burundi bongeye kugaragara birukanka amasigamana mu bice bitandukanye nk'uko amakuru ari kugenda abigaragaza. Byamaze kumenyekana neza ko igisirikare cy'u Burundi mu mujyi wa Uvira cyamaze gufatirwa mbarigo, aho iki gisirikare gisa n'icyamaze kugotwa ku buryo bukomeye cyane, aho abasirikare b'u Burundi bamaze kugenda bafata umwanzuro wo kwirukanka amasigamana, aho abaturage bari kubaha induru, imodoka z'intambara zabo zigaterwa amabuye izindi zikaraswa. Intare za Sarambwe zisa naho zamaze kurakara cyane. Ni inkuru ikomeye cyane ndetse isobanura neza ko kugeza kuri ubu abasirikare barenga ibihumbi n'ibihumbi b'igisirikare cy'u Burundi bari kwirukanka basohoka mu mujyi wa Uvira nyuma yuko hasigaye inzira imwe yonyine yo kunyuramo. Intare za Sarambwe zamaze kubagota, abawazarendo bamaze kwihakaniza ingabo barirukanka barazitererana. Ingabo za leta ya Kongo FARDC nazo zabonye zitishoboreye zifata umwanzuro wo kuva mu mirwano. Ubu tuvugana ibintu byakomeye cyane hano mu mujyi wa Uvira ndetse n'inkengero z'ahakavuyo k'abaturage n'abasirikare byivanze, ibintu byacitse, ni ibintu bikomeye cyane ndi bugarukeho muri iyi nkuru. Nakubwira nanone ko iminembwe ndetse na mikenke hongeye kugaragara abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo bapfuye, imirambo yabo yongeye kugaragara muri iyi mihanda. Ibintu benshi cyane bemeza neza ko ari agahinda gakomeye cyane kuri iki gisirikare, ibyo benshi bagaragaza nkaho ari igihombo gikomeye cyane. Nyamara izi ngabo za twirwaneho zikomeje kuba mu ngamba kuko nizo zabashije guhagarika igitero gikomeye cyane cy'ingabo za leta ya Kongo. Nanone umuhanda Uvira ndetse uyu muhanda mugari werekeza i Bukavu, uyu muhanda mugari nyine bisa nkaho ukomeje kuberamo ibitendo bikomeye cyane, aho abasirikare b'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bakomeje gusa naho bari kwagwa cyane muri ambushi zitandukanye z'igisirikare cya leta ya Kongo. Ni inkuru zigezweho zivugwa ku butaka bwa Kongo ndetse n'u Burundi, akarere k'ibiyaga bigari muri rusange, aho ngiye gukubwira ibitero bikomeye cyane mama 23 yongeye gutungurana ifatikanyije n'amadubu bakaza kwibasira ingabo z'abarundi mu mujyi wa Uvira ndetse n'inkengero zaho. Ni amakuru yemeza neza ko ingabo za leta ya Kongo zongeye kuba zihura n'uruva gusenya, biza kurangira zikuye muri uru rugamba. Abarundi bafite ibikoresho byinshi cyane bakuye iwabo ndetse n'izindi ntwaro z'intambara byaje kurangira bafashe umwanzuro nawo wo kwirukanka amasigamana, ariko baza kwisama basandiye kuko intambara yari yamaze kurenga urwego batekerezagaho, maze intare za Sarambwe zari zamaze kubagotera mu bice neza biri mu nkengero z'umujyi wa Uvira, aho amabariyeri menshi cyane yamaze kuriturwa n'intare za Sarambwe zinjiraga zisunika azenda kurutamo. Abarundi bamaze kubibona babona ibintu ntabwo byoroshye, baza gufata umwanzuro wo gufata bimwe mu bikoresho by'ingenzi barapakira. Mu gihe bagerageje guhunga basanga iburyo n'ibumoso, inyuma ndetse hose huzuye ingabo za leta ya Kongo. Nta kindi cyari kigezweho no gukomeza musururu imbere berekeza ku mupaka wa Kavimvira, nubwo bitari byoroshye. Umuhanda umwe ku ngabo zingana gutya, umuhanda usanzwe urimo urakoreshwa n'ibindi binyabiziga ndetse n'abaturage muvoma, ibintu byivangavanze. Abawazarendo barirukanka batererana ingabo z'abarundi. mama 23 niko kubakubita ibagira ubureti neza. N'igisirikare cya leta ya Kongo cyagaragaje urwego rwacyo rusa naho ruri hasi ugereranyije nuko iyi mirwano yagombaga kugenda. Benshi bemeza neza ko ingabo za leta ya Kongo iyo ziza guhagarara mu bihindiro zigahangana, nibura zari gufasha abarundi kurokora bimwe mu bikoresho n'abasirikare babo. Ariko ubu tuvugana abaturage barabaha induru mu bice bitandukanye bayobeyemo, nyuma y'uko
M23 yabacanyeho umuriro ikabazenguruka ku buryo bukomeye cyane. Ingabo z'abarundi zagabwaho igitero gikoranye imbaraga z'umurengera hadi tank ikomeye cyane. Intare za Sarambwe zongeye guhana zihanukiriye. Ubu tuvugana abarundi barahamagara hakurya batabaza basaba ramfuro nibura y'indege ishobora kugabanya umurindi wa M23 maze bakabona uko bava muri ibi bice. Akavuyo k'abaturage bivanze n'abasirikare bisa nkaho biteje inkeke muri ibi bice. Aha Amadubu nayo ntabwo yoroshye, ari kurasa ubutitsa. Ibisa nkaho ari igitero cyari cyapanzwe hagati ya M23 ndetse na Twirwaneho kugira ngo baze gutungura izi ngabo ku buryo bukomeye cyane. Ubu tuvugana ibice bitandukanye birumvikanamo amasasu by'umwihariko mu nkengero z'umujyi wa Uvira, ariko benshi bemeza neza ko iki gisirikare cya leta ya Kongo gisa naho cyamaze gutsindwa. Cyo abarundi bari bagerageza gukanyakanya ibikoresho bimwe na bimwe babisize mu birindiro bitewe nuko batunguwe n'iki gitero gifite imbaraga, dore ko bibwiraga neza ko bafite inzira nyinshi cyane zo kunyuramo bakaba banirwana, ariko birangira bitabakundiye. Ni ibintu bikomeye cyane rero. Igisebo kuri FDNB, ingabo za Generali Evariste Ndayishimiye nyene cyubahiro perezida w'igihugu cy'u Burundi, kuri ubu ngubu amaze no kuba asa naho yagize ubwoba bukomeye cyane. Ingabo ze ziri guhura n'uruva gusenya. Si ibyo gusa, icyateye ubwoba abasirikare b'u Burundi ndetse nuko M23 yakoresheje imbaraga az'umurengera, ariko nanone ingabo za leta ya Kongo nazo zatewe ubwoba n'ibitero bikomeye cyane byabaye mu Minembwe na Mikenke, aho Twirwaneho yaje kurambika imirambo y'izi ngabo zabo muri ibi bice. Ibintu byatumye bacika intege. Haravugwa n'icyorezo cya Ebola mu basirikare ba leta ya Kongo, ibivugwa neza ko ariyo mpamvu umusaruro uri kuba nkene ndetse ari bake ku mirongo y'imbere ku rugamba, kugeza aho Twirwaneho aba basore b'urubyiruko b'abanyamurenge badafite n'intwaro ziremereye babasha kugarika ingabo za leta ya Kongo mu mihanda. Ibintu bibabaje cyane, ubwo benshi cyane bakomeza kugenda bavuga neza ko urwanira ukuri atigora, ariko bisa nkaho Twirwaneho iri gukoresha imbaraga zidasanzwe ndetse n'umutima kugira ngo ibashe guhigika izi ngabo za leta ya Kongo. Zikomeje kugenda nazo zigaragaza urwego twavuga neza ko rutari hejuru cyane. Abasirikare benshi cyane b'igisirikare cya leta ya Kongo n'ukuri barimo baratsindwa, ndetse ibi birasa n'ibiri kubera mu bice bitandukanye bibarizwamo ingabo za leta ya Kongo, aho zongeye gufata umwanzuro wo gukurikiramo M23 muri uyu muhanda uturuka Uvira werekeza Bukavu. Ni ukuvuga ngo ni umuhanda mugari uturuka Uvira ariko ukagenda ibirometero byinshi cyane kugira ngo ugere Bukavu wabanyuze mu bice bitandukanye. Aha rero niho ingabo za leta ya Kongo zigerageza kunyura kugira ngo zibe zagaba ibitero kuri AFC M23 ikazitungura nayo ikazicucuma mu buryo bukomeye cyane. Ibyo benshi bemeza neza ko ahangaha muri uyu muhanda hakomeje gupfira ingabo nyinshi cyane ku ruhande rw'igisirikare cya leta ya Kongo. Ni agahinda, ni amarira, ni imiborogo iri kumvikana. Bisa nkaho Kisekedi intambara yamaze kumurenga. Ipiyo yarishaga zisa naho zitakiri kurya, zabaye ibigarasha, mu gihe M23 izayo zabaye jokeri gusa. Ibintu birakomeye. Ingingo ijyanye na diplomasi ndetse na politike ubusanzwe ntiyahabwaga agaciro, ariko abantu batangiye kugenda bareba ku bijyanye n'ibikorwa by'izi ngabo za leta ya Kongo bagasanga zirutwa n'izi bita inyeshyamba. Ibintu byakoze kuri Kisekedi muri rusange ikomeye cyane. Ibifaru by'igisirikare cya leta ya Kongo byamaze kwibikwaho na M23 n'Amadubu nyuma y'uko bari bakomeje kugenda bagaba ibitero mu bice bya Minembwe. Ni inkuru ikomeye cyane, ikaba inkuru igezweho, ariko inkuru ikomeje kugenda itera benshi cyane ubwoba no kwibaza byinshi cyane. Benshi mu basirikare b'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugeza kuri ubu bararira yo kwarika nyuma yo guhura n'ibizazane bikomeye cyane. Benshi mu basirikare b'iki gisirikare bongeye kwifata amapfubyi nyuma y'uko AFC M23 Alliance Fleuve Congo ibambuye ibikoresho hano neza hafi na Mikenke, neza wenda kugera za Puezero, aho imirwano ikomeye cyane yabereye. Abasirikare batwirwaneho bafatikanyije na M23 bivugwa neza ko ibi babikoze mu rwego rw'uko aba basirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo bari bamaze kunoza umugambi w'ibitero bikomeye cyane, noneho byari biri kunyura ku butaka byerekeza muri ibi bice. Benshi mu basirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo bongeye kwirukanka amasigamana, aho basize ibifaru bigera kuri 3 nk'uko byagiye bigaragara, ndetse ibi byahise byigarurirwa n'igisirikare cya AFC M23
gatatu bahita banashinga ibirindiro muri ibi bice. Ni amakuru agaragaza neza ko hari hateguye igitero kinyuze ku butaka, noneho nyuma y'amadrone n'ibindi bitero byanyuraga mu kirere byoherejwe na Tshisekedi ndetse na perezida w'u Burundi bashakaga kurimbura ibi bice bya Minembwe ndetse n'iyi mihana yose, ariko Imana igakinga akaboko bifashijwemo na Twirwaneho na M23. Kuri ubu amakuru aravuga neza ko igisirikare cya leta ya Kongo cyari cyamaze gutegura ibitero binyuze ku butaka byinshi cyane, ibitero byari bigamije kuba byahungabanya umutekano w'abaturage nk'uko wagira ngo niyo ntego, ariko byari ibitero nanone bigamije gusenya ibirindiro by'izi ngabo za Twirwaneho biherereye mwabiriya bice. Ibi rero ntabwo byabagendekeye neza kuko baje gucanwaho umuriro birangira basa naho bazengurutswe, icyabatewe ubwoba no gukomeza kugenda birukanka amasigamana. Benshi bavuga neza ko izi ngabo z'u Burundi zongeye gutakaza ibi bikoresho ku maherere. Rwari urufaya rw'amasasu menshi cyane yavugaga M23 yongeye gufasha amadubu basubira mu byo bakoze inshuro irenze imwe, kwambura igisirikare cya leta ya Kongo izi ntwaro. Ubundi ubusanzwe abasirikare ba leta ya Kongo iyo babonaga bugarijwe ntaho guhungira bafite ndetse ngo babe bahungana n'ibikoresho byabo, bafataga intwaro ntoya ibi bifaru bagasiga babitwitse. Kuri ubu nta gahenge bigeze babona ngo babone nuko batwika izi ntwaro kugira ngo zitifashishwa n'umwanzi wabo. Byarangiye M23 izibitseho ibintu benshi bagaragaza neza ko M23 iri guhana yihanukiriye. Benshi mu barwanyi b'igisirikare cya leta ya Kongo bakomeje kuvuga neza ko M23 ngo isa naho ntaho yagiye, ahubwo yongereye imbaraga. Nyamara M23 ibyo icyo yasabwe ni ukuva mu bice kandi yarabikoze. Nta bindi biciri kwigarurira uretse ibitero ikomeje kugenda ikora byo kwirwanaho, kubera ko abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo bo bakomeje kugenda bakomeza umugambi wabo, dore ko bumvaga neza ko bazahita birukankana M23 paka ngo za Bukavu bakigarurira ya migi. Nyamara harimo urugendo ndetse biracyanagoye kugeza kuri ubu. Gusa havugwa ingabo z'abarundi zikomeje koherwa kuri ubutaka, ahiganjemo ngo abakomando bagomba gutangira amaoperasiyo akomeye cyane ngo yo gufata umujyi wa Bukavu. Nyamara ibyo bagenzi babo bari guhura nabyo twakomeje kugenda tubibabwira. Ni ibintu bikomeje cyane kuba ingaruka ku ruhande rw'igisirikare cy'u Burundi. Abasirikare b'u Burundi benshi bibaza impamvu aribo bari guhura n'uruva gusenya kurusha undi uwo ari we wese. Gusa benshi banagaragaza neza ko n'igisirikare cya leta ya Kongo kitorohewe. Ibitero bikomeye cyane byongeye kubakoraho nyuma yo gutakaza izi ntwaro, hanaguye abasirikare batari bake nk'uko biri kugenda bigaragazwa. Nanone ni inkuru zisobanura byinshi cyane, ariko ndakubwira neza ko General Sultan Makenga none yamaze kongera guca iteka, yongeye gutangaza amagambo akomeye cyane, aho benshi bagaragaza neza ko ari amagambo yo kwihimura ndetse amagambo agaragaza imipangu ifitwe na M23 nk'uko bitangazwa. M23 nyuma yo kuva mu bice nababwiye, ibice byo muri Kivu y'Amajyepfo nyine hariya hafi na Plaine de Ruzizi, yongeye kugaragaza neza ko nta kigeze gihindura imigambi yabo. Ntabwo bigeze bahindura icyo ari cyo cyose gishobora kuba cyatuma bareka intego zabo. Yagaragaje neza ko gahunda ari ukugikinca asaba gakuraho leta ya Wajinga, kandi koko ibisubwa mbere bivuze ni mu gihe M23 ikomeje kuba isatira ibindi bice bitandukanye bishya. Ahari naho benshi bavugira neza ko Tshisekedi ashobora kuzisanga M23 yageze muri area ishobora gutangira kurekura amaroketi Kinshasa, aho benshi bamusaba ko yakabaye yumva icyo asabwa maze akagikurikiza kuko bisa naho bitoroshye. Abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo bakomeje kugenda bavuga neza ko badahabwa ibyangombwa nkenerwa, nyamara n'ibyo bahabwa birengagiza neza ko bagomba kugenda babyamburwa na M23 nk'uko byagenze kuri ibi bifaru bigera kuri 3 bigiye kujya bibarasa kandi mu by'ukuri ibyari ibyabo. Perezida w'igihugu cy'u Burundi akomeje gushinjwa ibyaha bigera kuri 3, ariko ni ibyaha atari gushinjwa mu nkiko, ahubwo bayoborana bamushinja imikorere mibi ndetse no gukomeza kugenda adaha agaciro abasirikare b'iki gihugu cy'u Burundi. Ibi biri kuba mu gihe uyu mugabo atorohewe n'amahanga, aho uyu mugabo kandi yakomeje kugenda agaragaza neza ko asa naho ari inyuma ya perezida w'igihugu cya Kongo Tshisekedi. Kuri ubu amaze kugenda agaragaza neza ko ari gushinjwa ibyaha by'intambara. Biravugwa neza ko kandi iyi nama y'igitaraganya yagerageje kuba yasaba ubusobanuro perezida w'igihugu cy'u Burundi nyine ku byo ari gushinjwa, maze ararucararumira. Aho bivugwa neza ko bamusabye kuba ahagaritse inshingano ze, akaza kubabwira neza ko bitashoboka. Akomeje kugenda humvikana imyanzuro ikakaye, benshi bakavuga neza ko perezida w'igihugu cy'u Burundi kandi ashobora kuza gutembagazwa ku butegetsi, ibyo benshi bita kudeta. Ibi byagenze bite? Perezida w'igihugu cy'u Burundi arashinjwa icyaha
cya mbere gikomeye cyane n'igisirikare kuba yaratanze itegeko ry'uko umusirikare w'igihugu cy'u Burundi uzajya ugwa ku butaka bwa Kongo azajya asimbuzwa imbonerakure zigahabwa aminamba cyangwa se umubare uranga abasirikare, maze iyo mbonerakure igahagarara mu mwanya w'umusirikare kugira ngo abo mu muryango w'uyu musirikare batazaza kuba basaba impozamarira cyangwa se batazaza guteza ingaru bakabaza aho umusirikare cyangwa se aho uwo mu muryango wabo yagiye, maze uyu musirikare bikaza kurangira babwiwe neza ko ndavuga nyine abo mu muryango we bakabwirwa ko yatorotse ndetse atakiri umusirikare, nabo ubwabo bamubuze kandi yaramaze kugwa kuri ubutaka bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi bikomeje kugenda bitera intimba ndetse binashengura benshi cyane mu gisirikare cy'u Burundi, by'umwihariko abari mu mirwano ndetse nabo basa n'abamaze gucika intege. Imiryango ifite abafite aho bahurira n'igisirikare cy'u Burundi isa naho idatuje nyuma yo kubona neza ko abasirikare benshi cyane bagiye batikirira muri iyi ntambara ya Kongo, abenshi uretse bafite amapeti makuru bagiye bapfa bikamenyekana hose, abandi bose bisa nkaho bagiye babeshya abo mu miryango ye ko batorotse igisirikare ndetse batakira abasirikare, nyamara imibare iranga umusirikare ikaza guhabwa izi mbonerakure z'urubyiruko. Bivugwa neza ko nazo zikomeza kugenda zitozwa ibijyanye n'amasomo ya gisirikare. Ibi rero birakomeza kugenda bishyira ku gitutu gikomeye cyane perezida w'igihugu cy'u Burundi ukomeje kugenda agaragaza ibisa nkaho ari ubwoba bukomeye cyane nyuma y'uko bagerageje kumweguza binyuze muri leta majoro ndetse mu nama ikomeye cyane. Uyu mugabo akavuga neza ko bitashoboka ndetse akaza kongera gusaba ko inama yakimurwa aho azatanga ubusobanuro bwimbitse, nyamara aba bayoborana ntabwo bari kumwumva neza, bisa nkaho bari kumushinja ibyaha bikomeye cyane. Uyu mugabo kandi akomeje kugenda agaragaza kwigwizaho umutungo we, bivugwa neza ko yamaze kuzuza inzu mu gihugu cy'Ububirigi. Benshi bamushinja kuba ari inzu yavuye mu maraso y'abasirikare b'u Burundi biturutse mu mabuye y'agaciro ndetse n'ibindi by'agaciro ahabwa na perezida Antoine Felix Tshisekedi Chilombo. Elias Facibeto ukomeje kumushuka nk'uko benshi bakoresha izi mvugo, ariko nge ntemera kuko uyu ni umugabo kandi general bafite ububasha bwo gukora icyo ashaka nta gitutu kimuriho. N'amakuru kandi avuga neza ko mu ngoro ishinga amategeko cyangwa se ku ngoro ishingwa amategeko y'u Burundi ndetse no ku biro bya perezida biravugwa neza ko hagaragaye abasirikare benshi basa naho ari bashya. Bivuga neza ko General Neva atari kwizera abo bayoborana, yatangiye kugenda ashyiraho ingamba z'ubwirinzi kuko akeka ko bashobora kuza kumutera kudeta. Kandi biravugwa neza ko ku ngoro y'umukuru w'igihugu aha hagaragaye igipolisi gishya ndetse n'abasirikare basanzwe babarizwa mu itsinda rikomeye cyane ririnda umukuru w'igihugu. Benshi bari kwibaza icyo ibi bihatse. Kuri radio na televiziyo y'igihugu kandi biravugwa neza ko hari kugaragara urujya n'uruza rw'abashinzwe umutekano batari basanzwe. Aha bivugwa neza ko bari kwirinda ko hari abaza kuba bakoresha radio cyangwa se televiziyo bagatangaza ibitandukanye n'ibyo we yifuza. Benshi bakavuga neza ko ibi ariko bitari guhagarika igitutu afite kuko bisa nkaho yicariye intebe ishyushye, ndetse we na mugenzi we utetse igihugu cya Kongo bakomeje kujya kuri puresha ikomeye cyane. U Burundi bukomeje